Cyane, ariko burya umugabo uramunyongera mu gihe yayishyizemo. Hari ukuntu umugabo ayishyiramo, yamara kuyishyiramo ukayinyongera, ukayifatira nyine mu matako, ku buryo uyinyongera: "Ah chéri, aho hantu ni sawa." Uzaba watangiye: "Aho hantu ni sawa, oh chéri, aho ngaho nyine." Kwa kundi uyifatira mu matako, warangiza ukayinyungutiramo, maze ukayifatiramo, maze warangiza ukayikaragira mu matako, ku buryo abura uburyo yihindukizamo. Yajya kwihindukiza agasanga wamucakiye, yajya kugarukana agasanga wamucakiye, ku buryo nawe ubwiwe areba akavuga ati: "Mana we, uyu mugore nta hantu wamucikira." Hello guys, nongeye kubasuhuza cyane kandi mbifuriza amahoro y'Imana akomeza kubana namwe. Nizere ko mumeze neza cyane. Ewana, nari maze iminsi narabuze, ariko noneho nagarutse kandi ndakeka neza ko mwari munkumbuye, nanjye nari mbakumbuye cyane. Uyu munsi wa nonaha rero mushobora kwibaza ati: "Sono Brenda agarukanye iki?" Ngarukanye ibyishimo, ngarukanye morale, ngarukanye swagger. Ewana, abantu mwese mwari mwarambuze, nizere ko mwongeye kumbona cyane. Uyu munsi wa nonaha rero tubafitiye ikiganiro uburyo ki umuntu ashobora kuba yanyongeramo umugabo wiwe, akamunyongeramo neza, kuko twaje gusanga harimo abagore batazi kunyongera abagabo babo, ugasanga igihe cyose: "Ntabwo ngenzi ngo ngewe ntabwo nabishobora, ngo ubundi se ngo bimaze iki?" Ugasanga igihe cyose arabikora yijujuba, niba ari ukwijujuba, niba ari ibiki, ugasanga nyine byagize gute, byabaye ikibazo gikomeye cyane. Ariko burya umugabo uramunyongera mu gihe yayishyizemo. Hari ukuntu umugabo ayishyiramo, yamara kuyishyiramo ukayinyongera, ukayifata nyine mu matako, ku buryo uyinyongera: "Ah chéri, aho hantu ni sawa." Uzaba watangiye: "Aho hantu ni sawa, oh chéri, aho ngaho nyine." Kwa kundi uyifatira mu matako, warangiza ukayinyungutiramo, maze ukayifatiramo, maze warangiza ukayikaragira mu matako, ku buryo abura uburyo yihindukizamo. Yajya kwihindukiza agasanga wamucakiye, yajya kugarukana agasanga wamucakiye, ku buryo nawe ubwiwe areba akavuga ati: "Mana we, umugore nta hantu wamucikira." Ugasanga ibintu byagize gute, byabaye wane. Rega ma, ibintu biba biri fresh. Rega nawe babwiye mwa bantu, nta kintu na kimwe kibaho mu buzima kiryoha nka biriya bintu. Nta kintu nakubwira, ni ukuri, cyaryoha kubirusha cyangwa se cyaryoha nkabyo. Icyo nakubwira cyo ni kimwe: iyo wabikoze neza, ukabikorana n'uwo ukunda, ndetse mwese mwiyumvanamo, biba byiza kurushaho kuruta uko wabitekereza. Ikindi kandi, mwa bagore mwe, mujye mugerageza mwirekure. Niba ugiye kukimuha, ukinyonge neza, amaso yarekure. Narabibabwiye, ririya ni isoko, ntabwo rijya rikama, kandi isoko murabizi ntabwo ikama. Kandi buriya ntabwo umugabo aba bamaze kugira kubisobanukirwa ko aba atari mu bintu byo kuvuga ngo wababaye cyangwa ibiki, ahubwo ni umunezero uba wagize. Rero nizere neza ntashidikanya ko munezerejwe n'iki kiganiro mbagejejeho. Ikindi kandi, mugomba kumva yuko inyigisho mutabashije gusobanukirwa, mugomba kwandika hasi muri comment mukatubaza, hanyuma tukabasobanurira. Nicyo tuberewe ku bwanyu. Turabakunda cyane kandi tubibutsa gukora subscribe kugira ngo mujye mukomeza mubone izi nyigisho nziza kandi zirambye. Imana ikomeze ibarinde bamugisha. Bye.